Amakuru y'urupfu rwa Maria Jacqueline wari utuye mu mudugudu wa Muremera mu kagari ka Karumo mu murenge wa Gatsata yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 28 aho umugabo we ngari we watanze aya makuru nyuma yo kumwivugana aho yahise yishyikiriza polisi ya Kimisagara bageraho ikibazo cyabereye ko bagasanga koko yamaze kwica umugore we amunize mbere yo kwica uyu mugore we avuga ko yishe mu masaha 5 z'ijoro bishyira saa 6 yari yabanje gucuranga radio ngo kugira ngo hatagira umuturanyi uza gutabara abaturanyi b'uyu muryango birinze kugira icyo badutangariza ari kumwe mu bayobozi b'umudugudu avuga ko aba baturage bari bahamaze igihe kingana n'amezi 3 ariko nta makimbirane yarazi bari bafitanye muri uyu muryango bari bamaze amezi hafi nkane babana amazina njyewe nitwa Kavuna Janine nkaba nshinzwe amajyambere muri mudugudu wa Muremera ngo rero twebwe ntago twari tuzi abona ntagiye bari bamaze babana ntanegiye bamaze muri no mudugudu urebye nta namakimbirane yagiye abaho cyane twamenye nta kirego cyabo tuzi ni kwa kundi gusa abantu baba babana bucece ariko utazi ngo bafitanye ibihe bibazo cyane ko ntanegiye bari bamaze muri uyu mudugudu wacu natwe rero urwo rupfu rwose rwadutunguye pe ko ntago nta kintu twari tuzi kibi nta makimbirane yabo twari tuzi cyane urumva ni ibintu bitunguranye natwe tutazi uko bigenda amakuru y'urupfu rw'umwamenye mu twahamagaye mu gitondo nyine marabitubwira nk'abaturanye nk'ubuyobozi tuje duhuruye nyine ariko ntago tuzi nyamukuru ikibazo cyatumye nyine cyazanye urwo rupfu ntago twakimenya pe ibi nyine birasigirisamo abaturage kujya babana neza kandi hakabamo urukundo hagati yabo hakabamo kugenderana hakabamo kujya buri wese amenya amakuru ya mugenzi we akamenya uko yari akamenya uko yiriwe umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Munyaneza Aimable yakoranye akanama gato n'abaturage aho yabasabye kwirinda icyorezo cya COVID-19 nubwo ngo habaye ibyago ariko washimangira ko icyateye uru rupfu nta kindi ngo ari amakimbirane ngo amakuru murabona ko ari mabi sibyo ni mabi kandi ashingiye ku mibanire mibi ndagira ngo ntabwo turi buze kwirwa twicaye hano reka inzego zibifitiye ububasha zikora akazi kazo ariko natwe hari ibiri mu nshingano zacu ibiri mu nshingano zacu ni ibijyanye no gutanga amakuru ibijyanye n'uburyo abaturage bagenzi bacu uburyo tubana mu muryango rero ntabwo twirwa hano turagira ngo tuba n'ukubibutsa inshingano z'umuturanyi umuturanyi aba akwiye kumenya uko mugenzi we yaramutse akamenya ese babanye bate hari ibibazo by'amakimbirane bisanzwe bihari ikindi ni uko umuntu mushya aba agomba nyine kwiyanzuza ku buyobozi bakamenya avuye he ameze ate babanye bate murabyumva rero iyo ibyago bibaye bisiga n'amasomo murabyumva ibyago bibaye bisiga amasomo isomo rero bisize nta yindi murabona aba bantu bari batuye ku buryo begeranye ubundi nta kuntu abantu bagirana ikibazo ngo abaturanyi bananirwe guhita babibona murabyumva ubwo rero nta kintu na kimwe mugomba kudaha agaciro niba mubona hari utuntu hari ibimenyetso bigaragaza yuko abantu bashobora kuba babana mu makimbirane ni ngombwa ko mubimenyesha ubuyobozi ni ngombwa ko namwe mubimenya kugira ngo abantu bakumire icyaha kitari cyagera gute kitaraba nubwo butuma rero nagira ngo mbahe ubundi buri wese asubire mu rugo buri wese asubire iwe ndashaka ko buri wese ajya iwe mukareka inzego z'umutekano inzego zibishinzwe zigakora akazi kazo turumvikanye ko ntababona mugenda ko ntababona mugenda amakuru mwashaka agasayo se asigaye namwe murayashaka kandi mugende muhana intera mutayaneka Polisi sitasiyo ya Kimisagara yashyikiriza Hategekimana Thomas urwego rw'ubugenzacyaha RIB bwa Gatsata mu gihe umurambo wa nyakwigendera wajyanywe ku bitaro bya polisi Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa ubundi ashakirwe n'umuryango abe yabasha gushyingurwa ubwo twakubukaga habereye iki kibazo urwego rw'ubugenzacyaha RIB bwari bugikomeje iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera wa Maria Jacqueline asize umwana umwe w'umuhungu bigaragara ko ari mu kigero cy'imyaka 7 y'amavuko
BTN TV mu mudugudu wa Muremera mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi mu masasa moya n'igice z'umugoroba wo kuri iki cyumweru mu mudugudu wavuganya nani mu kagari ka Rwesero mu murenge wa Kigali wa karere ka Nyarugenge habereye imirwano mu kabari akabari karimo gakora mu gihe umujyi wa Kigali uri muri guma mu rugo aka kabari kakomerekemo abantu batatu bose ngo bari basinze ubundi bafatana mu mashati ndetse abandi bafatana mu ngutiya abakecuru babiri bakomeretse umugabo umwe nawe arakomereka bamwe ngo bajyanwe kuri police ariko bababwira ko bakomeretse batafungwa ubwo ko bagomba kubanza kujya kwivuza ubundi bakabona ko babakurikiranwa kurenga kumabwiriza cyangwa se kurwanira mu kabari mu gihe cya COVID-19 aba bakecuru bakomeretse ndetse n'uyu mugabo bombi ngo bahise bajya kwitabwaho n'abaganga uyu numwe mu twaganiriye atubwira uko byagenze yabaye samoya n'igice zijoro zijoro harwanye bangahe harwanye batatu akomeretse abakecuru babiri n'umugore umwe none se bakomeretse bakecuru no bari mu kabari bari bari mu kabari nyine nakurwako se cyana kabyeri zindi nakugwa ugwa harimo na byeri abakomeretse ubu bari he aba bagare bamwe bageze kuri polisi ya Mageragere ngo barababwira ngo ntago bari bubafunge bakomeretse ngo nibabanze bajye kwivuza kuko uwo mugabo bahise bamugarura umukecuru nawe ari mu rugara ryanyu hakomeretse abakecuru babiri n'umugabo barwanye bapfiki bari basinze nyirakabari yitwa nde yitwa Korodoni Korodoni yese uwe ntibamufunze kare kurumva se mudugudu yamufunga koko manyo kumva imirwano yabereye mu kabari kwa Harwesero mu mujyi wa Kigali twavuganye kuri telefone n'umunyamabanga shingwe ko rwo murenge wa Kigali bwana Nibizi Jean Claude aduhamirize aya makuru ndetse avuga n'ikigiye gukorwa ni bande babivuga nabo bakubiswe n'abaturage abakubiswe bo nta kibazo bo bosanzwe binywera ahubwo ababi abo bibangamiye n'abaturage batuye muri kare gace bavuga ati se nibi bihe turimo kutu tukagukora bakadana tubangamira bateza kavuyo no kuvuga ngo na bikurikiranye ako kabari na kabari bigaragara ko gacuru gakorera mu rugo umuntu witwa Ngendahimana Pascal Ngendahimana Pascal akubituyemo witwa Mukanyonga Clementine na Hagenimana Eriya umwe yitwa Mukanyandwi indi yitwa Mukanyonga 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 Clementine uyu nguyu Pascal ubuyobozi bwamuciye amande y'150,000 muri aka kabari kahagaze gakorerwa mu ngo 150,000 hanyuma nk'uko wari ubaye nk'ubikomozaho aba bantu babajyanye kuri polisi polisi rero mu ntabwo yikurikirana umuntu wakomeretse birumvikana babasabye ko banza bakajya kwa muganga ariko abangaba bakomeretse aba bakomerekejwe urumva nabo bari muri ba nyirabayazana ubundi icyo tuzi ko nuko muri ibi bihe nta tubari twemewe none ako ngako ko nakabarika aho uwo muntu nyandwi uyu nguyu mu Ngendahimana Pascal asanzwe abamo ibyo nabyo ntabwo byemewe eita ni icumba umuntu abamo cyangwa se tukamenya ngo aho hantu hakorera business ariko noneho muri iki gihe business y'akabari ntabwo yemewe nta hantu yemewe ni nacyo gituma uyu nguyu Ngendahimana yaciwe amande urumva yarahana arongera akomeje gukomeza kwigomeka nanisabye ubuyobozi bw'akagari ka Rwesero bakurikirana uyu muntu witwa Ngendahimana Pascal bamukoreye raporo none uko arimo arigomeka ku mategeko ku mabwiriza turimo tugenderaho muri iki gihe bamujyane kuri ribu ako ahanwe nawe hanyuma nkagaruka kuri aba bantu b'abakecuru b'ababyeyi ubwo ndavuga ababyeyi ubundi umubyeyi muzima ntabwo akwiriye kuba yica amabwiriza yakwiriye kuba ari intangarugero mu mudugudu atuyemo akagirana akanadufasha no kugira inama abandi ariko umuntu bigera saa moya ngo yagiye mu kabari kunywaho kugira ngo muri ibi bihe ayo mafaranga ajya kunywesha arengera umuryango n'urubyaro bye rwe akajya kunywa urumva nawe ntabwo aba ari umuntu usobanutse n'aba ngaba nabo nubwo bakomeretse urumva icyo ni igihano kimwe cya mbere
ariko nabo habeho kugira gute habeho kubakurikirana abana bagire ni inama nibi bigaragara ko babigize umuco abangaho nabo abantu babafatira iki babafatira ibyemezo ariko utubari ntabwo twemeye muri iki gihe none no by'umwihariko akaba ariko mu rugo urakurikirana uyu nguyu ubwo n'inshuro ya kabiri yasabye ko akorerwa raporo none akaregwa kwigomeka kandi kwigomeka ni icyaha gihanwa n'amategeko ubundi kubabwiriza kuri iri cyorezo cya COVID-19 utubari turafunze ariko abantu basigaye bagaragara mu tubari kugeza noneho ubwo banarwaniramo icyo ubuyobozi busaba abaturage kurushaho kubagiriza aya mabwiriza